Yes, we are live now. Tugara start kiganiro cikora ubukangurambaga bitangwa rya service inoze. Tugaruka cyane cyane ku buzima. Ubukungu. Koranabuhanga n'imyidagaduro muri rusange. Aha turi rero ni ku muhanda Fourth Avenue, muhanda uva roundabout werekeza Inyamirambo. Hafi na hahoze gereza nkuru ya Kigali. Ni abahoze bakurikirana rero live yacu kuri Instagram. Mwabonye rwose ukuntu byari byifashe, mwumvise ibitekerezo bitandukanye y'abamotari bagendaga batanga. Ariko ikibazo rusange ni kuri mubazi, mubazi bazaniwe. Ariko nanone bavuga yuko ziri gukizanya no kuzizana kuruta bo. Icyo bagarukaho ni ibiciro rusange, yego bitaye ku mukiriya, ariko ukurikijeho amavuta ageze kuri ubu ngubu, ukurikije ibintu bitandukanye, imisoro bagenda batanga, amasiranse, bakubwira rwose ko harimo ibibazo bikomeye, bakabaye bongera bakigaho, bakabaye bongera bakareba uburyo kibano nonsora rwose imikorere n'imikoranire y'abagenerwa bikorwa, of course na nyiri umushinga. Ariko nanone hakitabwa hagashyirwa mu gaciro umugenerwa bikorwa. Rwa Rastari rero nicyo turi kurebaho, ko iyi ni ingingo ifite ihuriye n'ubukungu, ni ingingo ifite ihuriye n'ubuzima, ni ingingo kandi ifite ihuriye n'ikoranabuhanga, ari ryo navuga bihatiri byose. Rero ababibonye kuri Instagram yacu, mwabonye ukuntu byari bihagaze, mwabonye abamotari uko babashije guterana na n'ubu rwose bitararangira. Urabona umuhanda uva downtown unyura kuri Surfo, urabona ko abantu baracyahari, baracyagaragaza ibibazo byabo. Abenshi n'ubundi nicyo bagarukaho, mubazi imikorere yayo. Ariko nanone hibandwa ku gaciro umugenerwa bikorwa yakabaye afite. Rero turakomeza tubakurikiranira iyi nkuru, turaza kwibageza mu masaha yacu aza. Ariko ikigaragara cyo nuko ari ikibazo rusange cyagakwiye kuba cyakitabwaho. Umuvuduko wa 40 cyarakemutse, ibi nabyo ndumva ni ikintu cyiza gukemuka. Kandi n'indi sura nshya igaragaza rwose ko Abanyarwanda bamaze kwaguka mu bitekerezo, ibintu ntabwo bakibihamana mu mitwe, ahubwo bareba uburyo kiba bigaragaza bakavuga ibibaraje inshinga. Rero uyu mwuga w'ikimotari ni umwuga navuga ufite 20,000, abantu b'ingeri zose, urubyiruko, abagabo usanga barimo barawukoreramo. Ariko nanone iyo harimo navuga imbogamizi nk'izi, iyo harimo ibitagenda neza, usanga hari ibyangirika. Rero inzego zireba twizera yuko rwose iki kibazo cyamaze kubageraho, kandi no kugikemura nabyo biri mu nzira. Rwa Rastari nicyo kiganiro cyawe, ikiganiro kigaruka ku bukungu, ubuzima, ikoranabuhanga n'imyidagaduro muri rusange. Yawumvise rwa umva Rwanda Lifestyle ni ya mibereho. Imibereho rero ya buri munsi ireba buri wese. Abamotari nabo bakitabwaho, abamotari bakagira uburyo ki nabo bashyirwa mu gaciro, amahoro cyane. Ese twaganiraho niba ari ntacyo bitwaye. Sawa. Yes. Rero ni ikibazo gisa naho inzego z'umutekano zagezemo, zabashije gukora ibikwiriye, zakiriyarinze navuga icyasaga naho ari umutekano muke cyari kiri muri uyu muhanda. Ariko nanone kwizera yuko inzego bireba bamaze kubigeraho. Batarashaka kutuvugisha, ushaka kutubwiraho kuri iki kibazo. Ubusanzwe twari tugeze ahantu dusanga abamotari barateranye, bateranyijwe n'iki muri make cyari kibaraje inshinga. Ntacyo biziyo nibwo kigera mu kazi. Mubazi se wowe urayifite?
imikorere yayo kuri ubu ibona gute? Ariko mba mbona atari neza ubona hakwi niki cyahindurwa niki cyakongerwa kugira bize kuba byatanga impinduka nziza muri uyu mwuga w'ikimotaro navuga umaze kuganwa n'abatari bake muri yego muto bakwiye kugira icyo bakora bakabisubiramo bikagenda neza nk'umuntu uyikoresha ubona imbogamizi zirimo n'izihe ni hehe bitagenda neza niki kitari gukorwa neza muri rusange hari igihe mubaza ifungure kanga Aha ni imikorere ya mubaza ubwayo ibijyanye se n'uburyo kibaramo byo nta kintu wavuga birimo imbogamizi yego buriya hari ahantu ushobora kujya ariko urugero wenda Ayo nayo muravuga ko haba hagomba kuvamo imisoro muravuga ko haba hari ibigomba kuvamo muri butange na uzishyura moto essence kuri ubu nayo muvuga ko yazamutse none mubazi ikurweho cyangwa imikorere yayo ariyo yaba yavugururwa yakurwa ubona ari iki kibangamye cyatuma ivaho muri rusange kibangamye ridutera igihombo nubwo umuntu yihangana ariko abariko oya katwizere yuko inzego bireba zumvise iki kibazo kandi kiraza gukemuka mu maguru make murakoze cyane twizere yuko rwose ubuvugizi turabukora uko bikwiriye kandi turabizeza ko iki kibazo kijya gukemuka neza bite mutari Ahora. Yes, urabona rero nubwo inzego zitandukanye za leta zagiye zishyiramo imbaraga zitandukanye ariko abamotari na nubu ntabwo barabyumva bakomeza iyo gahunda. Niki usinya? Urabyamagana kubera iki? Usinyira kuki? Hahindurwa iki? Inyungu rusange. Oya. None se ikoranabuhanga umugenerwabikorwa ikigomba gukorwa abagenerwa bikorwa bagishwa inama rwarasite rero ni ikiganiro kigaruka ku ubukungu ubuzima ikoranabuhanga n'imyidagaduro muri rusange ariko turebera hamwe ariko se zikaza icyo uvuze iyo ngingo ni ukuvuga barazibakodesheje twebwe ni ukuzikodesha ukazishyira ubuziraherezo nta nyungu dufitemo oya ni gute wakorera igihumbi umuntu agatwara nta gihe runaka ntarengwa bashyizeho se yewe hari ikintu nibaza ese yewe nzagura sirasi ngura amafaranga nkoreshe moto hanyuma we aza atereka icyuma hano yumve ute azafasha iki kuri iyo moto kuri iyo moto iyo ashaka gukoresha mubazi ubwe yari kugura moto akaba ngo ni moto ibihumbi icumi bishyize mu muhanda hanyuma twebwe twabona harimo inyungu ubona izo mubazi tukazigura ubona ari iki cyakabaye cyakorwa none kugira cyakabaye cyakorwa bari bajya inama n'abayobozi kandi bari abayobozi bamaze kubona ko nta
Icyo musaba nuko mubazwi zaba zagurwa nkuko mwaguze moto bikarangira mu kazi koresha ariko batabacaginga buri gihe uko twaye umugeni izi mubazi hahozeho Pascal hariho na yego kuri ubu ngubu ni iyihe iri gushyirwa mu nono ubu ngubu yego niyo yatsindiye isoko rusange Pascal se uko biri mwabonaga hari uko biri nshaka muri ibyo ngibyo ndashaka nanjye hazaze mubazi yitwaye Eugene ariko yanjye buri wese agire mubazi y'izina rye nimba bashaka gukoresha mubazi ari telefone ntabwo mwanze yuko zivaho ahubwo imikorere yayo ariyo yaba yavugururwa urakoze cyane urakoze cyane dukoresha izi mubazi yego niba bashaka ko dukoresha izi mubazi yego bafate nk'imodoka uko babikoze mu modoka yego baduhe moto zabo batereke na sitasiyo tuzajya tunyweraho baduvende tubikore nka kampani tujye tujya kunywera kuri sitasiyo dukoreshe na mubazi kuri sitasiyo banakoresha izo mubazi oye icyo kiritabwaho Ikigaragara rero ni uko uyu munsi nta kandi kazi kakozwe nta bundi buryo uretse wenda umuntu yavuga ko abantu barimo baragerageza kugaragaza ibibazo byabo kandi nta bundi buryo buboneka uretse kuba hakorwa nk'ibi bintu rero ikigaragara inzego zireba itegeko rivuga rite amategeko agenga gukoresha cyuma umufatanyabikorwa bye oya niko kuri mashine bivuga niko itegeko yasohoye rivuga akavuga ko ntari umwamamaza w'ibikorwa we akavuga ko nafatanyije n'akazi nawe akavuga ko yuko njyewe kuri iyi mubazi nta burenganzira nyifite we agufata gute noneho ikoreshwa ry'umuba kandi abandi bakamatira ngo ni umukorere ni gute umuhinde njye wa nkoroneza avuga ko nari umukozi ntabwo bishoboka
hakorwa iki hahindura imikorere imikorere cyangwa kugira abandi nkuko reti kugira abandi natwe ntabari kwitugira kuko natwe turaba motari turaba turaje ntako tumba tushobora gusubizwa inyuma eh natwe ni batugire ntako nigeze naniranwa n'umugenzi nta nubwo umugenzi yigeze naniranwa nanjye kuko bavuga ngo umukobwa umwe yatukishije bose nimba hari nimba hari umugenzi utongana n'umumotari kubera ko umugenzi yananiranye cyangwa umumotari yananiranye nako nabirenganirizwa kobanzanira ibintu ngewe ntashoboye ntago nge ndu umukozi we niko itegeko rivuga niba ntari umukozi we yirwa bangendaho gute none hakorwa iki hahindurwa imivu abavugurura imikorere n'imikoranire cyangwa ntabwo murishaka muri rusange niba tuburenganzira kudukore kuko natwe turi abakozi nk'abandi ni gute ngewe naguze moto ya miliyoni ebyiri umuntu akaza kungendura kuri moto yanjye narayiguriye akambwira ngo sinshobora kuyigenda ubusanzwe ku kijyanye n'imisoro navuga wamugabo bazanye asiranse turihangana barayuriza turihangana ikintu asiranse bayikubye hafi gatatu turihangana ni gute asiranse baba barayurije bigeze aha barangiza bakagaruka moto nayo bakagera aho batugenzura bigeze hano nabwo atari ukutugenzura akaba ari ukudukoroneza ibi bintu rwose ibitura byamaganye murakoze cyane ubuvugizi burakorwa umuvuduko wa 40 wavuyeho ibi nabyo ntabwo ari byo byananirana twubahiriza amategeko leta dushyiriyeho ariko ayo umuhinde aje kudukoroneza ntabwo tuyemera ntabwo tuyemera oya turabizeza ko ubuvugizi tugiye kubukora kandi birajya kuba bihindurwa hari ikijya gukorwa vuba cyane sawa sawa ariko nanone twatanga inama ikigaragara cyo inzego zireba zahageze abantu bose bamaze kubyumva ese ntitwatanga haba gahenge buriya inzego nizireba ubuvugizi bw'abamotari zere kureba umuvugizi w'umuhinde kuko umuhinde ari mu nyungu ze nazo nizireba inyungu z'abaturage bazo twebwe turi abaturage b'igihugu cy'u Rwanda bo bari kurwana n'ubu ngubu igikondo bari kwandikira abamotari ngo ni uko batacometse mu bazi no mu gakindiro bari kwandikira abamotari inzego nizireba inyungu z'umuturage wazo zireba inyungu z'umuturage tutazi uri kumva aho nibakureho imisoro dukoresha imashini bashaka oya ikijyanye n'umusoro ubusanzwe mwasoraga mute mwasoraga gute kugira imisoro yinjire mu isanduku ya leta muri rusange dusora neza nta kibazo dufitanye n'imisoro ariko ikibazo dufite n'aya mamashini barimo baraza imisoro y'umumotari kuri ubu yari ihagaze gute 18 ku bihembwe ariko ibyo nta kintu bitubwiye nta nicyo bidutwaye ariko niba bashaka ko dusora ntibakureho ibi mashini twikorera akazi niba bidashobotse ubwo nibareka dukoresha imashini ariko imisoro bayikureho noneho ni ukuvuga imashini ikigaragara urayifite ubona ari iki kitagenda niki mu by'ukuri cyagahinduwe dushobora gutwara umuntu ahantu wamutwariraga 300 tukagera yitari yaba umugenzi ava akagenda aho ngaho ntabwo yigeze imbari oya niko kuri niba ari umuntu twari dusanzwe dutwara 300 kilometero kimwe bavuga ko ari bwo itangira kubara 300 itangira kubara igeze ku bilometero 4 itangira kubara umuntu uri munsi yaho ntacyo yabivuze yes ni byo tangazamakuru rero nk'uko bisanzwe umuvugizi wa rubanda nicyo kintu tuba tugomba kureba niki kitagenda mu mikorere y'abantu muri rusange niki cyagakwiye kwitabwaho niki cyagahinduwe ariko nanone byose mu nyungu z'umuturage mu nyungu z'umukenerwabikorwa cyumvikana cyo nuko ibintu byaje bibagwa hejuru ariko ntabwo higeze hagishwa inama umugenerwabikorwa ntabwo yigeze agira uburyo ki yabakorwa ibintu kubitsinda ni ibi ibyo byuma ntabwo nakiye abagenzi ntabikunda ari natwe ntitubikunda ni ibintu bitwibisha ntituzi ngo inyungu zirajyayo hakorwa iki hahindurwa imivu havugururwa imikorere n'imikoranire cyangwa biveho burundu oya biriya byuma bivuye kuvaho kuko ntabwo umugenzi nawe aramubwira ati kirangaye ntuzaje ku bagenzi batanu icyo gihe uvuge kuzacyura umugenzi
Ese abaturage abaturage abagenzi bo murabona babyumva gute abagenzi nabo batemera na gato ngo nibo babivanya cyane Aya muhumure ubuvugizi bwo burakorwa kandi abo bireba numva byabagezeho tunakomeza kubigarukaho mu biganiro byacu biza rwa lifestyle mugeho namwe murebe mu kanya gato kiganiro kiraba kigezeho Sawa murakoze cyane Yes rwa lifestyle n'ubundi ni kiganiro kigaruka ku mibereho ubuzima ubukungu n'imyidagaduro muri rusange ariko byose mu mboni zo kubungabunga umurage Yes motari n'amahoro nawe urashaka kuba wagira iki tubwira kuri iki kibazo ubusanzwe mwabashije gute guterana ku buryo mwese muhuza umugambi muri ubu buryo ni ikibazo rusange n'ubundi mwese mwahurijeho musanga ni ikibazo none hakorwa iki kugira ibintu bijye mu buryo ibyuma byavaho cyangwa imikorere yahinduka kubera iki ikigaragara cyo rwose inzego zireba zamaze kuhagera ariyo turabona umuvugizi wa polisi nawe arahari ariko n'ubundi motari abaye motari motari aragira ati ntago ngomba kuhava motari aragira ati ngombe rwose nerekane yuko ntanyuzwe n'ibyemezo runaka bigenda bimfatirwa ntagishijwemo inama rero navuga yuko ubuvugizi tugomba kubukora nk'uko bikwiriye nk'uko n'ubundi itangazamakuru ari ijwi ry'umuturage natwe tuba tugomba kurikoresha kugira tubagereho murakoze cyane rero mu kanya turaba tubaha inkuru rusange kugira ngo murebe uko bimeze yego uragira uti nawe urafite icyo ushaka kuvuga bimeze bite ubundi ikibazo cyabaye hano gihagaze gute kuri ubu ubusanzwe babaha izi mubazi babasobanuriye ko ari zo gukora iki zije gukemura iki zije gufasha iki imikoranire amategeko y'imikoranire cyangwa se kontra mwaba mwarasinye ivuga iki kuri mubazi n'umugenerwabikorwa asobanura yuko atari umufatanyabikorwa wacu icyatuzaniye ni ukuzana amashini ngo zibare amafaranga ngo zikatwoze uragira uti asiranse ubu ngubu asiranse y'umumotari ihagaze angahe kuri ubu ku mwaka ibindi binyabiziga bisanzwe asiranse yabyo bihagaze gute mubona ari iki cyatumye asiranse y'umumotari ishyirwa hejuru bayizamuye ariko buri kintu kigira ishingiro mubona ari iki cyabiteye ahanini twebwe dufite ikibazo gikomeye cyane urumva reba uvana umugenzi i Remera ukamuzana hano mu mujyi biyumvikaniye umugenzi akavuga ati motari ndaguhaye inoti y'igihumbi yawe urumva umugenzi mukabiganiraho mukabyuzuzanya mukabyumvikana urumva noneho iki cyuma uri kugicomeka ukaza mu mujyi ukagira hano iki cyuma kiri kubara amafaranga 800 bagahita bagukatira inote y'ijana ese ahantu igeze isigaye ugura 1,300 bajye bajya kuri teri barebe ahantu ibikoresho bya moto bigeze ngo tuyaguraga miliyoni imwe n'igice usigaye ugura miliyoni ebyiri urabyumva urumva asiransi yaguraga 60,000 y'umwaka isigaye igura 160,000 urumva noneho ugafata umumotari ukavuga ko azaza i Remera aze hano mu mujyi ku mafaranga 700
Kuri magana arindwi buriya ubusanzwe kwizanisha icyuma gikata ngahe kubijyanye n'ijanisha icumi ku ijana ni ukuvuga ahantu hagenda ari igihumbi haba havuye ijana cyangwa birarenga hoya cyo kirabara gakeya kibara gakeya kirabara makeya kibara make ukava i Remera ukava ari kugera mu mujyi ukagera no mu mujyi ugasanga kibaza amafaranga 180 bagahita bakataho 180 180 ugasigarana 720 Yego. Muri matse iyo serende urayibona. Yaguraga ya kera yaguraga 150. Ku note y'ijana. Yaguraga 180. Kugera ku 15. Ibi byose iyi garide yaguraga 190. Igeze ku 150. Yaguraga 100. Ariko isi turimo ni isi ya tekinoloji sinzi umuntu waba utabyemera none ko hari haje ikoranabuhanga ikurwaho cyangwa ubusabe bwanyu ubusabe bwacu ni uko bakira ibiciro natwe nitugwemo bakajya ku isoko bakareba ibiciro bya mata ukuntu bihagaze bakareba shaka ukuntu bihagaze ibintu dukenera byose ukuntu bihagaze bagahita bavuga ati ibiciro bya moto tugira ibiciro byumvikana kubera guhuga imikoranire ya rura imikoranire ya polisi ibyo byose nibo bireba turimo turahuga Oya, imashini uragira uti nta kintu imaze. Hakorwa iki? Babanze barebe inyungu za hombi. Ari uwazanye imashini, ari natwe ubwacu tuyikoresha. Babanze barebe ngo iyo nyungu izakirire izagira mu maro. Ubwo bakoresha bya matuko bikuze, uko bihagaze. Bigenzi nk'igihumbi. Abantu bakaba bari kumwe 800, ayo 800 bakaza kumwataho. Urumva nava ndi mu kazi. Oya birumvikana. Kuvugisha ukuri naho kuvugisha ukuri. Ibira ekare. Ese ibyuma biveho cyangwa hahindurwa imikoranire. Ubundi njya ubikuri bimeze. Ubikuri naho. Ubundi umugenzi uri mu gatari barumvikanira. Ushaka ikoreshwa ry'ibyuma inyigo y'iki cyuma bongera bayisubiremo barebe inyungu za nyiri icyo cyuma n'ugikoresha ari twebwe abamotari umugenerwa bikorwa ashyirwe mu gaciro mbere na mbere uragira uti nta nyungu matari oya kuko nta nyungu niba ufite umumotari nta n'ubwo ufite umugenzi kugeza kuri ubu nta nyungu nkeya ubona ufite umumotari nta nyungu niba umumotari abigiramo nta n'iyo umugenzi abigiramo kandi rero ibintu bisabwa moto ni byinshi cyane none kuri ubu hakoraga neza hakorwa iki aho ibintu bigeze ubusabe bwanyu bushingiye kuki n'iki muri gusaba kuri ubu ubusabe bwacu n'ubundi turi imbaraga z'igihugu twasoraga neza dukurikiza amategeko ariko bino bintu nk'uko tubibona rwose ni nk'uko nta kizadusagura cyangwa se binageho ariko hareba inyungu za motari ni izi yego inyungu za motari umugenerwabikorwa aje ku mwanya wa mbere abifitemo iyihe nyungu inyungu igihe zabisoma zitaragaragara n'iyo umugenzi ikaba itagaragara urumva atari inyungu z'umuntu umwe ku giti cye se yego noneho bakajya badufata baduhohotera kugeza n'inkeragutabara bakubwira ngo wibwira ngo nijye gufatira mubaze usangize noneho barafata amakonekisiyo yabo arapfa yamara gupfa bagahita bafata motari bakayipakirira moto bakayijyana kandi atari yo yabyishe n'imikorere yabyo ikigaragara haracyarimo imbogamizi n'ibibazo dusangize experience yawe kuri iki cyuma mbere yuko kiza
nubu ngubu n'uburyo kiri gukora n'abagenzi mbere yuko kiza ubundi mbere yuko kiza wende umugenzi namujyanaga nk'iri urugero namujyana nk'iremera wenda kama igihumbi nene nkavuga nti nubwo ampaye make ariko wenda ndaza n'undi wasenyisa nene unaza n'uwasenyisa wa wundi wasenyisa nzanye akabanyishuriye yayo sanze yatwaye wa wundi urumva umugenzi arungutse nyamara nanjye motari ndungutse none ubu ngubu ndamujyana wa wundi kimwari cy'atanu n'ubwo kimwari cy'atanu bigahita bituma abagenzi batakibonamo bigahita bituma baba bigahita bituma banga moto bamara kwanga moto ari ngewe umuryango wanjye ukaburara leta nkabura icyo misorera nkajyamo noneho bigatuma ngo ngurane by'imisoro kandi ubundi twishyurira gitihe rero kino cyaje guhombya abantu ahubwo ntabwo cyaje kubungura ntabwo cyaje kubungura hakorwa iki Nimba ukoresha ya company ya traffic police nayo icyumvikana igomba kongera gasubirwa Nimba natwa kiranze wa mugenzi turamutwaye bakumva cyitaye cyane barakwandika imaze roho bikumariye murakoze cyane ubuvugizi turabizeza ko bugiye gukorwa mu buryo bukwiriye kandi mu maguru mashya nkuko inzego bireba zose zamaze kuhagera murakoze cyane